Muhambire mukomeza ndahanuka sha. Ingorate shiraho. Uzi ngo yaba ikimwa. Nese ibyo urubyiruko. Umva rero papa. Manze nkubwire. Ni inkuru kuzirikana mba. Sha ntutwazanye vana mu mahu ngaho nawe. Ntabwo tumbura kuzirika umuntu. Nase ikisikira mwe. Rata nukuno nukuje imbere. Shiraho n'akanu gakoni kugira ngo intebe ikomere. Utosha arega. Guri ntabwo uri bugwe. Guca nibyo byiza. Uragwa umungu wawe yagwambi. Oya ndashinganye. We. Ndi papa naguhombanye nagukanda amaso. Ntakunyamana amako mazuru rwose nkagarambura. Sinabona nkazinkwetura wabinkwetewe. Gubika. Ye. Papa kandara, papa icara. Arega nababwiye nino. Icare. Niko mwa. Icare. Oya, bavane ku ntebe. Gubika, reka yicare papa. Yagera yose. Arega randi. Yagera yose. Ntabwo maze nakugwegera. Kugira ngo adahira Imana umuzakana nyina ni. Nose kandi ibyo ni y'umukecuru. Metso. Buretse adahira Imana sha, buretse. Nose nzabije. Oya, ngo byari mutipe. Oya, papa ari kuregira ngo papa ngwe. Oya. Muri kugiye papa ndakunda muzi sha. Oya mwa, mfite igihe kibazo se kandi uze. Mutaba ngo ari muzirikana. Oya yica hano arakomeye. Papa aragwarahirima. Oya nta kibazo. Ntabwo twazanye ntaguhombanya. Ahubwo manze muhambire mukomeza ndahanuka sha. Ingorate shiraho. Uzi ngo yaba ikimwa. Nese ibyo urubyiruko. Umva rero papa. Manze nkubwire. Ni inkuru kuzirikana mba. Sha ntutwazanye vana mu mahu ngaho nawe. Ntabwo tumbura kuzirika umuntu. Nase ikisikira mwe. Rata nukuno nukuje imbere. Shiraho n'akanu gakoni kugira ngo intebe ikomere. Utosha arega. Guri ntabwo uri bugwe. Guca nibyo byiza. Uragwa umungu wawe yagwambi. Oya ndashinganye. We. Ndi papa naguhombanye nagukanda amaso. Ntakunyamana amako mazuru rwose nkagarambura. Sinabona nkazinkwetura wabinkwetewe. Igishaka gipfe. Maso mabi. Igishaka gipfe. Bari byo byakozanye mwaka kabari. Bwera. Bakushanje wa. Reka kunsa kuriza. Oya none zishizeho ninje. Reka mutegerera adahira. Ni papa wanje aramutse ahombanye. Ntabwo wambera papa wamuterera. None ikintu gitoki uri gutega. Ariko se madogo kunda gukemura ibibazo. Ibi bintu byabaye. Karamesha. Nta kibazo mubiretse. Umugore nzagatwemerera n'abari Papa rero. Ufashe guca ntege neza. Ziri kwanga. Uco, ariko umwana wanjye reka mwemerera. Nta kibazo si kandi Imana. Ewe data. Wewe kandi ibyo ni ibiki? Kandi muze uragwa. Ubu dufite n'amafaranga niyo twaba niho twagera hasi. Tagira ibyo uragira. Ngo nayo yamabyi hasi. Reka nagurishije reka mesa. Bo, baba wareka nkakuvugirana. Oya reka umuntu. Ngoga twumve. Kuko nzi ko ibyo akundaga waretse. Wowe nturi gucuruza nturi gupima. Kandi kugira ngo mubwire nyine ibyo azana gufashije. Papa rero umva nzi nkubariza inzoga nyine mufashije kwereka. Manze nkubariza inzoga. Nari bitari we. Oya, ni papa rero suzugura umudugudu. Ndugurwa n'iminsi. Ubwo rero oya mujomeka twumvikana ariko manze nkimenere mushangihe nyina. Ni ibikija. Baruma hari ikigage. Hari umudindirisi. Nta rwagwa ruhari. Nta dunda ubwoba. Nta mumanuraje. Nta yewe muntu. Nta nakunge. Hano tugira inzoga zipfundikiye. Hano hiyubashye. Hano hariyubashye. Hano yewe. Yezu ubwo nkabona hari igiti kikanga. Baba ko nta rwunge ruhari uranywa iki? None se nimba nta rwunge nta na kamusanze. Karahari rasazara. None se nimba kabuze nta n'agashashi ngo ncurike inzoga. Akareka. Ibyo bintu byaracitse. Byaracitse. Umva twiyimukire. Oya, oya hano ni nko mu bazungu none hapfa ni muri village. Ntacyo none ngo reka ngo. Ariko hano kayaga karimo. Ntacyo none ngo reka ngo. Urahuje na kariya. Umva nkubwiye. Hari ibintu utabonye. Hano inyuma banziritse. Gifite ibintu original. Wabonye? Umva rero papa. Tugiye kubura tugiye kwimuka hano ko twimuke mu nzoga nyine duhindure ikintu cyo kunywa. Ako kwajya n'amafaranga kwimuka oya ni cyo kunywa turayindura mu dugudu. Abapatiri bimeze neza kandi cyane. Fasha mwa, fasha mwa hirya fasha. Fata gafatwa mbere. Gafatwa n'umusonga guraguhayo. Oya. Papa. Reba kandi. Ariko muzi ko ndi mudugudu. Ariko muzi icyo nshinzwe hano. Umva rero. Muzi icyo nshinzwe hano. Pa. Muzi ko nagusohora. Oya mureke twumvikane aha. Ziba utantungira umugore urutoki naruvuga. Ntabwo byari ngombwa. Ariko se wakwiyubaha ukamenya ko uri mudugudu. Umva rata mwana. Uri mudugudu wikwiye. Umva rata. Ibintu byo kundakaza ndabyanze. Nta muntu ukurakaje. Ko nawe irakara. Tukuzanye ni wowe ukuzanye. Umva rata. Nubundi nabonye ari cyiza. Niko kureba nkumva amaraso ari kunyamuka. Ingoni yanjye kigiye. Twaturuko kigiraga irari no ku munwa kigiraga irari ariko mwa ufite turubatse inyuma ko cyangeri ezana turufashane naho mureka turaza tuze tube tubarangura hariya mutwe wose turaza n'ubundi kubera kuri gutuma nshuhaza nikonje ugiye vari ko munzanye pa barazimya gahaniye washushe barakuzimya baragupfiriza barakuzimya yewe pa wareka no gufungura oya burete none siko bazanye mohe oya we mohe kubera ko ari umwana muhereza agapeti y'imikingi pa turanyuranya pa iyo urayishobora pa turanyuranya fa kumuhana ni iki wangeneye reka nkwereke rero ariko ujuranywa uzajuranywa ukaba umugabo bijanye birava ubagiye kubaza ngo urwawe umusaza ugufungura ivide gutya ubareka akafungurira cyo kunywa kangaka nta kibazo aka kanje se ubu nta kibazo wagira umva se pa wafunguye fungurira banze mfungureza hamwe zana ngufungure ariko waje amenye n'abantu uri kumwe nabo uzi ko ndi umuyobozi ujya uratanga hari abo gufungurira ariko nibwo nawe wagihanga umva rero njyewe njye ntunyinishe Mbona abazanye ahantu hasirimu none si reba azi ko ndi umuyobozi uje muramenye uko arimo n'abandi bakora ariko ugomba kumvikana n'abaturage sibyo muyobozi nuje unararuhawe uje uraryama guca uraryama guca avutisha umusaza ukoraga ka massage buretse wenda manza nsome kinkenyure nanaso ka massage umva rero nsaba witonde ariko twanaguhanyova muze oya ntabwo ibyo bintu bikenewe none se kubera ibyo ari kunkangira umwana wanjye yamfashije kumubyara umva muze nimba yaje kunywa namwe ivyatuza mviri ku mwanya namwe rero mujyanye namwe kaveho urukarindagira nimba ubundi muri kumujyana muhe saza uwikina nawe umva nsa sabi unaguhobanya umva icara sabi umva rero nsaba uteza akavuyo witonde cyangwa bagusohore hamagara polisi ibya polisi umwe mu bwumvikane umva rwubika dufite amafaranga babayisukaga nari niba niba yumuga nk'abakira papa wibivanga nawe urafata byero ukabivanga n'ibitero nari ngiye gupfa kugira yewe umva se ukuntu bimeze aha ni ahaba hanywera nyine ikibazo ni kimwe tugasome twigende mukasome nzobe dufite amafaranga Oya, muzehe, araga naguze ingurube nubwo waguze inzoga wasohoka hano hanywera abantu bumvikana mubwire ko yasohoka hano hanywera abantu bumvikana hano hahurira abantu bakuzuza ubumwe ajye ntabwo inyuma ko baharwanira mwamboshe siko biri muzehe Yesu umuhungu nawe wawe akuziritse mudugudu ukwiye umuhungu wawe gutanga urugero yakuziritse rwiza wagira ngo uri inkoko ingorata shushu bi mudugu nawe ubundi cyo mumbwire ukuntu nyine nibyo twari turi kuvuga nta uri kibazo. kubona consa subizi ko ari imfura yanje se ndabizi subizi ko yego umuhungu wa rwubika we akurikirwaga na rwubura arya rwubura ni nawe rwubura akurikiraga uyu ntibyari ibihugu gusa niwe mukuru niwe kandi naho ubundi uriya rero niwe ugiraga ikibazo rero ukuntu kimeze ikibazo komeza tugende mbwira umva buretse butegetsi ubwo nyine we wageze ngo yashizemo kandi kirimo Ubwo kashize- oya nta kibazo ubwo kashizemo ihangane nta kibazo ni ukuvuga ngo inzoga yanje bya nimba wabimurambiyemo rero urukundo n'ibya hari kandi izo njaba aho ngaho hari akamari. Kandi si ibintu muri Umva nyine ubanza wumva ariko sinavuze ko turanywa kugeza buke. Ntacyo mubanze mumbwire. Ifite imihogo wagira ngo ni ikigega gishaje. Mubanze mumbwire. Hari akamari. Mungu wanje yari afite karokosho. Akamari. Ariko hari n'imbuto nziza ya ntuza ya buride afite. Navuze ati nta kundi kuntu byagenda. Mumbwire nta kundi kuntu byagenda. Mumbwire bazana ndi ariko tumwe dore dore sinzi ukuntu byagenda. Ariko nta kundi. Zana nsumbi. Ako kamari nakaranguye. Ibyo ribike nta ikirimo. Nta kibazo. Wakaranguye. Maze kukarangura. Ariko mwibuka ko muri kumwe n'umuyobozi. Ndabizi mugomba kwita. Turi kumwe n'igisupusupu nawe akibonye. Ariko gabanyirari. Ibyo ndi kuvuga. Kumureba mwumve amata gatembye mu ntuza. Mbwira cyo mbwira. Nyine ikibazo naguze akamari. Kwa nuza kwa Mungu wanje Nsabi kugare iyo mwitaga Nsabi kugare nawe aruka ndabizi ni Mungu wawe yasugari n'umusitari ni n'umusitari cyane twaguze akamari rero ariko gabanya ifasha ujamye kuri umuyobozi nawe turazinywa tugeze nimugoroba turanywa banza mve ikibazo ariko turi guteka ko umugore ashobora kuza agateza ingaru yateza ingaru gutese nyine uri kubona hari ukuntu yamuhaye nyina reba ziriya mirambo ziri ku mabinga ziriya mirambo ziri ku mabinga yamuhaye nyina amuhaye nyina yenge vuba ntawe ukanamwa nuko mubwire komereza vuba ko byagenze hano muri mu maboko y'ubuyobozi oya mubwire ribaruwa riraje ubu rero turagira ngo tukubwire jewe na papa nyine ndi kubyumva ngo je na papa turi kumwe umugore yarayamumbanyije mu ko naje kurega ngo umugore bamukubise rero ngo umugore yagukubise ni ikibazo gikomeye kandi cyane umugore aragukubise yamumbanyije ariko ntabwo aricyo ariko yambandanyije aragukubita arongera aragukubita umuntu harimo n'imikindo ariko yagukubise he oya ntacyo oya wihengeka hengura have aho hari kugira mbona nagize rero ibi ni wakugeza gucasi oya ibi byageze byarizanye ariko yamuhaye nyina rebaga no mabinga ubu sinzi kumanya ko yarazi ni umugore wagukoreye oya reka tugende ngombwira ubwo rero mba ndavuze ati rero nkeneye ugunge na mudugudu nagaruka no gusoma agacupa reka ndakuru najabura bakundiraga mukundaga mudugudu sha mukundiraga ko mudugudu nawe rero reka kuko najaburamo nawe mudodo kuntu yamanura agacucu kagamye mu mihogo kandi cyane izi muzi ko twe dutungwa n'iki mwe uravuga ati rero uyu mugore nyine atazi ari kuvuga cyane ngo njana ntambikane wanagasoma ariko nawe runo igihe twavugeye ndi kubyumva kapapaza amabuno gute igihe twavugiye ntacumvise numvise none muri kwifuza ibyo bivovo bibwira bimanura amakoma biraho haruguru ibyo mwebwe mwanywereye hano ninde mubabwirikiyemo hano muzoge twivugire ibibazo byacu nimba mutanafite n'amafaranga wasanga nteye hano ugasanga bibaye ibindi bindi kumva usanga bibaye ibindi bindi naramombanyije naranjanishe ni ukugira nyine ngo ni ukugira ngo nyine muraza kamumbanya uzareba ukuntu nyine ugira kuko nagutamitse nagutema kandi agacupa kameze neza kandi cyane oya umugore urikumva icyo kibazo ukuntu tugikemuraga tugikemuraga umva muze umva icyo kibazo ukuntu tugikemuraga urukumva ukuntu tugikemuraga nk'abayobozi umugore yaguhaye impeta yaraguhombanyije yamuhaye nyina aramukubita kigiraga imbaraga menya no kubera ikizishiragamo umva nyine umugore yaragukubita afata ukuboko kwe n'urushyi rwe aragukubita mbaza ngo nibe na papa namuziritse nje sindahava ngo ko agiye kumunandura akagiye kuza komeza gufite humura uri kumwe n'ubuyobozi icyo kibazo turakijamo ntacyo aragutwara umugore aha ngaha aragukubita agukubita uri umuntu w'umugabo bamumbanye n'amaso ndagaroboramo akareka mbabwire mwabyara nakore muyobozi ahubwo mva baruma bo dushaka kugira ngo udufashe naramuka aje guteza ingaruka umugore umugore ngo gisohoke nyine kiri mu kabari kawe umugore ahangara aragukubita igisaza ntugishyigikira kigiraga amafuti n'umugongo wawe aragukubita gura izindi nzoga nkweya wikandagiza pa wikandamiza papa umusohore nyine igikwiye nicyo ndi. Barumana umuhuruture namba natwe tukwambare twigendere. Oya ibibazo turabikemura. Mbwira ubase ikibazo kirimo umudugudu. Mudugudu nta kibazo. Wewe umusohore turishura. Turagira. Turishura. Turaguha. Mutamusohora turigenda ngo twe turasohoka sigara. Ahubwo munzane umvase. Igihugu gifite amategeko. Mugire murese. We marizange. We banditse nje aho ngaho. Okay nta kibazo. Ngiye guhombanya umuntu. Reka nsome rimwe. Umuntu w'umupatro. Cyo mumbarize. Umuyobozi. Umuntu w'umupatro nakubwiye ko turamwa kugeza mu gitondo ihangane. Nawe se kandi reka dukomeze ubuzima. Ubu umuntu anategeka guteganyiriza kawe nubwo akababemo vuba vuba. Nta kibazo ngo mumbwire. Naho se kandi akira urasoma. Bibaga bigize isi. Bakomerezaho. Ni mu rugo ukora mudugudu di. Uzi hari ni. Bazi ndi baguhereze baza. Ubundi kibazo tukije. Bya bivovo birasoze ndagiye byose by'imana. Ako n'ubundi byagivanze. Bagiye bazana indi nzoga. Nta kibazo. Nyine bagire baza. Wowe hano wahageze ryari? Wahageze ngo ni ngwiki? Mudugudu mfata no. Ndakuregera ukaza gusangira n'umugabo. Mudugudu mfata. Buretse gato. Mudugudu wafata. Icara hano so wari wicaye. Umva se. Hano muri kumwe n'ubuyobozi. Ubuyobozi gute? Ikibazo cyanyu ndagikemura. Ndakuregera ukaza kunca inyuma. Itonde. Buretse kugenda. Buretse. Ariko n'ibintu bigendaga muri discipline. Buretse madame. Oya. Umva se. Mudugudu siwe naregeye. Mbwira uko ikibazo kimeze ngikemure. Ntabwo nakikubwiye se. Nabuze ingurube, nabuze isafuriya, nabuze igikombe, nabuze isahani, nabuze n'inkweto zanjye. Ariko ibyo by'ingurube ni ibyanyaye. None se umva se. Oya. Buretse kurwana ntabwo ari uwo muti. Njyewe ndi hano nk'umuyobozi kandi ikibazo cyanyu. Mudugudu nta kintu wambwira ni we byose ntigatera ni weho. Oya mbwira ikibazo kimeze gute. None ko nakuregeye wamfashije iki? Wabuze ingurube. Wamuzanye nyine ngakugurira. None ninde wayizanye? N'igisambo cyo kwanu. Igisambo. Fasha mudugudu mfashe kwa. Hagarara hano. Ako uyu mugore kafite amahane nk'ako mutwaro bwapfuye. N'uyu mugabo none undi ninde? Oya buretse umva tugomba gukemura ikibazo nk'uko kiri. Buretse gato. Mudugu mbabarira mbanze. Uyu mugabo niwe wayijanye. Mbabarira mbanze mukuremo mugabo. Mbese ntabwo mubyumvikanye nyeho. Ariko namwe. Oya ntabwo mwabyumvikanye. Ikigoryi ni icyasi. Muceceke twumvikane. Mwabagabo mufite amakosa. Wowe mudugudu ukwiye gushyigikira abantu ko biba. Wowe muzehe gute ushyigikira umuhungu wawe ukandamiza umukazana wawe. Baromani ntabwo ari uko washyigikira. Ni iki wakoze? Ahubwo ni ukuvuga ngo niba iyo ngurube dore kandi nawe nayikumena. Umva kandi uri gukora ngo ni ukuvuga ngo ikibazo murambike hano dukemanza bikemura ibibazo. Weho baragushinja amakosa ngo ingurube wayijanye n'ubundi. Ubundi wayijanye iyo ngurube. Ariko se mwakumva Baromani. Umva Baromani. Oya muzehe. Kuzana ubwenge bwinshi hano ibintu byanjye narabiruhiye. Wakoze cyangwa uracyayahagaze? Iyo ngurube nsabi uyiziho. Iyo ngurube. Papa ari kumurubana. Iyo ngurube wayishize. Ingurube iri mishubi ziri kujyana. Ingurube iri he? Oya ingurube iyo ngurube iri. Ibijyanye. Amasafuriya ari. Ibijyanye. Mbese ingurube n'amasafuriya ibijyanye. Ingurube iri he? Ingurube. Ni wewe ndabona mwishyize mu gatuza mubiziranye ingurube yanjye iri. Hari ukuntu ingurube ufashe inuza. Ingurube ibikimuze ibigori. Madamu reka turabikemura. Ingurube wayishize he? Umva. Ingurube wayishize he? Muze ndakubaza. Njyewe ni mudugudu ariko njyewe nk'umubyeyi reka mbabwire mwabana mwe. Tubwire. Amakosa y'umugabo guma ngo ntacu uraba. Hagurutse. Nubwo yaguha nyoko. Hagurutse. Oya guma ucu agwaye umutima. Amakosa y'umugabo nibwo buryo bwe. Nk'umubyeyi hora mwana we nta gandi mahitamo. Ubwo amakosa garabaye, ariko ubwo icyo kibazo twakibaza mudugudu, numvise nawe hari ibyo yaguze. Urabizi? Oya mudugudu si oya nyine buretse. Ni ibiki bari kuvuga ngo urabizi? Iyo ngurube uyimuhe, ishaka uyimuhe. Urayifite? Iyo ngurube yanye imbaraga saa ziri ku muhanda. Nta kindi turakemura. Ingurube wayishyize. Iki? Ingurube iri he? Isahani yanjye. N'inkweto. Ibintu byose biri he? N'inkweto zanjye njyana mu murima biri he? Kwa mudugudu. Pa urabizanye. Oya nako. Ibyo bintu wabisize he? Biri. Wabisize? Ibyo najanye. Kwa mudugudu. Ibyo bintu wabisize? Oya ibyo bintu kwa mudugudu. Muri kumvikana ibi. Nkubwize ukuri. Tubwira ahantu ibyo bintu wabishize. Ubundi ntabwo ndakubesha uri umugore Tubwira ahantu wanjye. wabishize. Ariko ngo ntanamureka n'uga karuvati maze nkubwire. Muniga. Oya Tubwira nyine aho wabishyize. Mureka tubwire aho wabishize. Ibyo bintu wabishize. Vuga aho wabishyize. Narabiruhiye wirirwa wicaye mu rugo. Isahani, inkweto, isafuriya wabishize. N'ibigori byose biri kwa mudugudu. Oya buretse. Mbanyine mbabwire nyine. Tubwira muri kibazo. Mbanyine mbabwire. Mba rero umugore mwiza nashatse nishime kandi cyane nkamubana mu cyaro nkamuzana. Oya reka nkubwire nyine. Ntabwo nakubeje ngiye kukubwiza ukuri ni mari zawe zagiye. Ukumva ni mudugudu waje arancuka tumucaca. Mudugudu. Ibintu byose tumujyane.